nka moto wajya kugera kuri moto ugahagarika umumotari ngoroya ukongera ugahagarika undi ngoya ukajya kubona ukabona ugize imana umwana ahagaze ntereko ku kiburiya munega ngo mama ngo rega ngo mortiseri cyo kumvura babaye reka tujye tubivuga n'ukuri ukumva agenda karakwisha mortiseri babu wakwinjira nk'ahantu muri restaurant wenda urashonje nk'ubu turi kukubwira tuba twisonzeye wajya nko kurya ukumva umuntu anavuze nguracyarya nguracyarya hari hakirizi taxi zatwegeranye ngiye kwicara umuntu ahita ambwira ngo ngo reka amaguru kuguje kwicara numva ngize akantu kagashiha kagatima makabi namwe ni kubera icyo hagurutse ngo ubuse twahakwirwa none si intebe si imyanyine ngo nta ugasanga wicaye nk'ahantu mu ntebe abantu bose banze kuyicaramo biratangaje ngewe narihebye ngeze aho ndihebura narihebye ngeze aho ndihebura nyine abantu mubwira imyaka 24 agatungurwa ngo bigabanyirize imyaka ubu ngenda indangamuntu yanjye kugira ngo nyine nibeshyuze bareke kugira bareke kubigiraho dute kuko akenshi ngaragara nk'umuntu ufite imyaka 27 kugera kuri 30 gutyo. Je navutse ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa gatanu urumva ni nejo bundi mutegura anniversaire muri 74 nzaba nujuje imyaka 47. Ariko manike rero ubanza ari news oya nukuri so urabona ifite shandi kubona tubeshye ahubwo ngiye ndumva uri kwigira miki abandi bazi ko mfite 60 isa ntago byigize bigabanuka bigenda byongera kuri 96 yewe ndaguze utwo twonyine ubere kuri kwijana so ubona ukuntu hari ubwo ratabigaragara ko mfite 100 nagareka yes rero nta ngiye mfite 105 nyampaye nka dari konzatira reka twongere twikaze uri kureba X Large twizera ko umeze neza cyane uri hose ku isi twizera ko gahunda zitandukanye zawe uri gukora zimeze neza cyane uyu munsi tukaba twatembereye rero twageze ahitwa i Musanze bahita i Musanze wabona ubukonje turi kuri Iris TV Rwanda Iris ahangaha murahazi cyane mumaze kubamenya cyane cyane abantu bari kuri social media imbere ya kamera za X Large turi guha ikaze bari babiri yes abari ni iryo jambo ry'ikinyarwanda sobanura igitsina gore babiri turi kumwe na mannequin kurundi ruhande rwo hakurya tukaba tukumwe na Badine hano kuri no ruhande tukaba tugiye kuba tuganira kuri byinshi bitandukanye mwibutsa ko abangaba bombi ari abakinnyi ba filme tusagiye mu bintu byinshi rero reka ngo ikaze kuri X Large Jacqueline Marie Ingabire mannequin aka mannequin murakoze cyane wigeze kumamagara ngiye kubona mbona turukora ikunyeretse nka Ingabire mannequin ndavuga se mannequin njyewe bavugaga ngo mannequin ngo mannequin ariko mannequin si no umuntu unanutse mannequin ni umuntu ufite taille ntoya none se ko njya mbona bya bintu bambika inuze si babyita mannequin iyo bari gucuruza ubona se nyine burya buntu budafite style y'abantu bana taille française ngaho mbwira impamvu bagize gutya bagahita bakubita izina mannequin umuntu wari kwisa izina ryanjye rero ukuntu ryaje nari mfite ibiro byinshi cyane noneho rero uko mfite ukuntu nsenga mu rusengero ngahimbaza cyane iyo ndyohewe ngahimbaza cyane biza kugera igihe rero ibiro biragabanuka byenda bigabanuka buke bigabanutse rero hari ukuntu ujya imbere ugashima Imana ukavuga Imana ikintu kiza yagukoreye ubwo rero nibwo nashimye Imana mu gushima Imana mpita navuga nti ndanashima Imana ko nagabanutse ibiro murabona ko nsigaye ndi mannequin izina rero ribifashe gutyo ubwo hari muwe mwaka ni muri 2016 ati dore nabaye mannequin rwose nabo bahita batakatira barataka ubungubu amazina kuri telefone bahita bahimba cyane alright nuko nguko murumva wa mannequin ryaturutse akaba yitwa tumwite mannequin cyangwa se tumwite Ingabire nta kibazo akaba yitwa Badine ni muri cinema ariko rero twarwe kuri Badine wenda mu byukuri ni batari ibanga ariko amazina nyakwitwa Utuje de Jésus hanyuma Utuje de Jésus wowe ukina muri
mu kiriyo cy'urukundo. yego nuko nguko hanyuma maneke we akina ari muri kuri trailer, nabonye ni trailer ntabwo yatangiye gutambuka ndakeka, sinzi niba ari episode yatambutse yitwa Silent Killer, ibyo nawe bazayimenya, tugiye kuba tumenya byinshi kuri ibyo ngibyo. Twavuze rero reka tuganire namwe mwembi ubundi turebe ukuntu bimeze. Icyambere na mbere wenda cy'amatsiko nanone kuri Badine ibintu biri ibanga, uravuga uvuga uti icyo ni ibanga, ndumva nashaka kugishyira muri public, ariko ikitari ibanga ukitubwire. Ufite imyaka ingahe? mfite imyaka 24. Ubwo ni ukuvuga ngo 24, calculation rapide, wavutse 97. navutse 97 ku itariki 24 z'ukwa 10 muzamfetere bidi. Ari umuntu uri kureba X-Large akareba gutya akavuga ati wenda Badine ni umukobwa cyangwa ni umudamu? Ndi umukobwa ukuze. Kutwaka twawe 24. Ndi umukobwa ukuze. Umukobwa ukuze ni ukuvuga ngo iki? Kubera ukuntu uri kuvuga ngo utwaka, niyo mpamvu nongeyeho ko nkuze kugira ngo ni ntago ari mikeya cyane, ni mikeya par raporo y'abanduta ikaba nyinshi kuri ngewe. Ariko waravumbutse cyane. Naravumbutse manza wagira ngo nariye nk'ifumbire. Araho nakoreraga bakajya bambwira uzi zino nkoko zizi ngizi za koroiro kera aranakweraga bakajya banyita ngo ndi poulet de chair, ubwo nanjye ngo bandeze nk'ibyo ngo ndi ponde. ubwo rukubera nyine ubyibushye, kubera ufite umubiri ubyibuha. Tugaruke kuri maneke ho gatoya n'abatubwire, urumva tayari aho ngo tuzagiye kugenda, ariko umuntu avumbuka ugasanga afite imyaka mike ariko yifitiye umubiri ubyibuha, abantu bamureba bakagira ngo ni mukuru. Maneke experience ushobora kuwifite cyane wowe, kuko ubu turi kukubona ubu ngubu none wanagabanyije ibiro. Nigeze kubona kuri Afrimax uvuga ko wagabanyije ibiro byinshi cyane, uvuga ngo ari n'igihe wari ufite nimba ari 350 cyane. Siviri yasubize Moya nibyo. Aho mujye mwemera ibyo umuntu ababwiye biba ari byo bye. Ubu wanamanutse umanuka ubwo se wari iki indimo? Ni ibanga ryanjye. Oya ntago ari ibanga, ukorera abantu. Nuko unshaka kugira ngo regime. Ariko urabizi ko abantu benshi babangamirwa n'umubyibuho. Cyane nanjye ndimo. Ariko ubuhamya ufite bungana gute kuba waragabanyije ibiro byinshi cyane? Ubuhamya mfite ni bwinshi cyane, nyine navuga ngo Imana yangiriye neza. Niyo mpamvu njyaho nkaramye nyine ngahimbaza, ngasimbuka muri cya gihe nyibishoboye, kuko hari igihe ntabishobora. Hari igihe wageze bikanga. Hari igihe nageze no mu rwego rwose no guhumeka ari ikibazo, no kuryama ngahindukira akaba ari ikibazo, kugenda kandi wabonye ko ngenda nta kibazo, no gukora bikaba ikibazo, ariko ubu ngubu ndashima Imana byaragabanutse. Maneke niba atari ibanga, ariko biba ari ibanga nta kibazo, ariko niba atari ibanga wowe ufite imyaka ingahe? Nta mpamvu yo kugira ibanga imyaka yawe, burya imyaka ni yawe ni yanjye. Njya ndeba abantu bahisha imyaka yabo, nta mpamvu. Imyaka ubukuze uyu ukura erega kandi gukura ni ishema ntago ari cyane. nkanjye gihe urabona ko n'imisatsi ibiri yatangiye kuza, genda bikunda cyane. Oya ndabikunda cyane. Ngiye navutse ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 5, urumva ni nejo bundi mutegura anniversaire muri 74, nzaba nujuje imyaka 47. Ariko Maneke rero ubanza ari news. Oya ni ukuri. So urabona ifite shandi kubona tubeshye, ahubwo ngiye ndumva uri kwigira miki. Abandi bazi ko mfite 60. Oye ntabwo nabonaga jewe ubu ngubu nakubariraga muri za 37 byibura cyangwa nanjye ngiye kuvanga hagati ya 39 na 40. Oya imyaka yanjye ejo bundi 29 nzaba nuje imyaka 47. None se wenda ko wagize gutya wenda ukagira umubiri ubyibuha ukabyibuha, niki cyatumye ukomeza kugarada? Kuko kuri face yawe umuntu yakubonye abona ko ukiri mutoya. Ibyo ntago mbizi n'ibyo Imana yikorera. Uzi ya ndirimbo yizwe ngo warameshe uri umukire? Ntabwo ubukire umuntu abumesharinga ngo apime ngo avuge ngo ubukire ni iki. Ubukire cyambere igicoro cyambere nuko ufite ubuzima. Kuvuga mvuga ngo umukire wenda ubwo ngunda vuze wenda reka mvuge ubwo ngiye cyo barakubwira kugira ngo mubaze icyo nari ngiye kukubaza. Ushobora ko wenda ufite nka miliyoni wenda nka 15 muri konte zidafite ikibazo.
zidafite ikibazo ariko izindi ziri muri business. Reka nivugire kuko amaduka ari gukora, ubuhinzi buri gukorwa, abana bari kwiga ibiki byose, ariko ukaba ufite kenzi zishobora kumara nk'imyaka nk'itatu. Umva man, reka nkubwize ukuri, ntayo nta nayo nigeze ngira. Amafaranga ni nka sida, nta muntu ugemera ko ayafite, kimwe nk'uko nta muntu ujya uvuga ko arwaye sida. nyine njyewe ndavugisha ukuri, njye sinzi guhisha ibintu byanjye. Uyu mpamvu nari nkubayije gutyo ni ukugira ngo byibura mubwire iriya ndirimbo yitwa Baramishe Waramishe ya Aline Gahongayire. Ndamukunda cyane. Ari kuri Imana ifata gutyo umuntu ikamuhisha, ikakwihera umubiri, kandi urabizi ko nta kantu wifitiye, ariko abantu bajya bakubona bakavuga ngo gafashe. No, imyaka yawe ikayihisha nayo, ugakomeza ukibera ka mwana duza, abantu bakajya babara uri mutoye. Urumva Imana yakubaye bitwaye iki se Imana ikomeje ikamisha. Ariko rero cyane kabisa urumva ukuntu Imana igufata ko kwa mugani umuntu yakubona akabona uriya mujyama kuba adafite imodoka n'ubushake bwe, kandi ariko akunda Imana ibi ya technique manibure. Kankubwiza ukuri, ibintu byose ni Imana ibikora. Nanyuze no mu buzima bukakaye cyane, mfite amateka y'ubuzima bukakaye cyane, ibyo byose ni by'Imana yikorera. Ayo mafaranga ntayo, nanyuze mu buzima bukakaye, ariko ibintu byose ni Imana ibikora. Ibintu byose Imana irabikora kandi bikagenda neza cyane. Ikintu kinunguye cya mbere cyo wenda ku biro umuntu ashobora kubibona akahita abona ko wagize ibiro byinshi wenda bikagabanuka. Iracyari kubikora, ariko kumenya akawundi ushobora kuba aratubeshya 40. Oya ntago mbeshya, nuko nyine ababyeyi nabo ngifite ngo ndabo bakubwiza ukuri. Burya ababyeyi nibo bavuga ngo namubyaye. Abantu benshi iyo babwiye imyaka baratungurwa. Nta akereka wenda bayizi tungana, bo bari no kundeba barabizi twavukiye igihe kimwe, ariko babona ko ukiri mutoya nyine. Nyine harabo bitunga ngo ngabi wowe disi usiko utarasaza, kimwe nuko nanjye nshobora kugera kufite agataye gato uracyambara akajipo, nanjye se nakubitamo akajipo, ariko mbona nuko bimeza benshi nibabyemera, ariko imyaka yanjye niyo ngiyo. All right, nuko nguko imyaka yawe niyo ngiyo. Ubu ngubu biro wenda uhagaze birangana gute? Ubu ngubu ese buriya twabe turetse ubwo no kugira ngo urabona umwaretse nkazababwira ibiro byanjye biri ku standard nshaka. Oya se kubera iki? Ubundi challenge yakagombye kuba ari uko utubwira uti ibiro byanjye ubu ngubu nsigaranye ibiro 200 desa. Ibiro desa 200, ariko urumva niba warakuye ari utundi dukeya, urumva icyizere kirahari. Ari ibiganiro njya ndeba sometimes hanze, buriya kuko abantu bari kureba X-Large, wowe ufite ubuhamya ushobora no kubibwira. Buriya baravuga ngo kugira ngo ibiro bizamuke bimeze nko kumena amazi, ni ibintu byoroshye cyane, ariko kugira ngo bizabimanure biravunanye, kandi iyo biro byazamutse umuntu akagera ahandi kugenda biba bimunani. Ari documentaire njya mureba ukabona umuntu baje kumufata bakazana imodoka zimukurura bakavuga ati nta ndege iri bwemere kumuvana muri California ngo imujyane nuko ngomba kujyana mu modoka. Imana yanjye nuko ngo abantu bajye bagerageza. Ubundi se niki umuntu yakora kugira ngo agari detail? Wowe ufite experience, kuko urumva niba waragabanyije ibiro bingana kuri ufite experience. Ikintu nabonye usibye ko ibiro byanjye jewe no kuba kera, no kuva ndi umwana nari munini, ariko uko imyaka yagiye izamuka niko ibiro byagiye byiyongera. Ikintu cya mbere wenda cyatumye ibiro byanjye byiyongera, nagiye ngira ibintu ibibazo ubuzima bwanjye bukabyakira. Noneho mu kwa kubyakira nkabyibuha, nanjye ubwanjye nkumva ndiyanze. Kwa kwiyanga bikantera peti. Hari umuntu ugira ibibazo akananirwa kurya, hari n'ugira ibibazo akarya. Nge ndarya, iyo mfite ibibazo ndarya, iyo mfite ibibazo ndaryama. Nta kindi kintu kintunga usibye kurya no kuryama. Manumva ntashaka abantu aho bari, manumva nta kindi kintu kinshimisha usibye kurya no kuryama na film. Ibyo bintu nabibayemo imyaka myinshi cyane. Urumva ikintu nabonye kindi cyongera ibiryo no kuryagagura. Iyo urya biramupango urabyibuha, utarya kuri gahunda. Noneho urumva Imana yaturemye n'uburyo butandukanye, urumva ko harimo imibiri yakira ibyo bibazo, hari n'itabyakira,
hari umuntu muhura ukamubwira uti jyewe mfite ibibazo, ati ko ufite ibibazo kandi uri kubyibuha, ati jyewe mfite ibibazo mbura amahoro simbashe kurya. Aho rero batandukanye na maneke igira ibibazo akiryamira, gusa icyo ntashaka iyo mfite ibibazo sinshaka abantu. Niyo mpamvu rero unabyibuha cyane urumva icyo gihe, kuko ubuzi ko abantu bashobora kugufasha wenda cyangwa se kumva wenda bashobora kubizamura, nuko ubuzima ari ukuntu Imana yaburemye kandi bikagenda bitandukana. Mba numva nshaka kwibamo. Imana rero ingirira neza, mbona agakiza, mbonye agakiza ntangira kwikunda. Kwa kwikunda kwanjye rero ngenda mbona ko nyuma y'ububazo ubuzima bukomeza bituma bigwa n'imbaraga zo kugabanya. Ntangira gukunda abantu, ntangira gukunda kurya kuri gahunda, bya bibazo nabigira sindyame, ahubwo nkaba naguhamagara tukabiganiraho, niba rukurira nkarira. Ibyo byatumye ibiro bimanuka, byanjye bigabanuka. Urumva ibanga na kwa kuryagagura ndabistopa. Okay. Badine, wowe ntabwo ujya ugira gutya abantu wabubwiye ngo ufite 24 bakavuga ati bivuge biratangaje. Ngewe narihebye ngeze aho ndihebura. Narihebye ngeze aho ndihebura. Nyine abantu mubwira imyaka 24 agatungurwa ngo bigabanyirize imyaka. Ubu ngenda indangamuntu yanjye kugira ngo nyine nibeshyuze bareke kugira bareke kubigiraho dute, kuko akenshi ngaragara nk'umuntu ufite imyaka 27 kugera kuri 30 gutyo. So wishakira icyemezo cy'inzira. Irangamuntu ni icyemezo cy'inzira. Umuntu ushobora kumutereta, yamara kumutereta yafatisha imyaka akavuga ati nanga abantu babeshya akavuga ati suko. Ubwo nibyo bibazo mba ndwana nabyo nyine by'imyaka, ariko nanjye mba nshaka gukura. Hanyuma noneho Badine, wowe taye yawe, kuko ndabizi ubu ngubu wenda ushobora kuba wenda wicara hasi, taye yawe ari ubwikubangamira? Ntabwo imbangamira kuko ndi souple. Ari kuvuga ati wenda se umubyibuho utangiye kuza ukumva urakubangamiye? Hari igihe bimbangamira ariko nkakora siporo. Iyo nkoze siporo ndakomera nkagira ubundi nkaba souple, nta kintu na kimwe ntakora. Ariko nyine inkomeza kuba munini n'ibiro bagakomeza kwiyongera. None se wenda ujya kuva watangira kugenda wenda ugira umubiri bigaragara ko umubiri wawe nawe ubyibuha nta kibazo, ujya utekereza kuvuga uti reka ngabanye, wenda utubwire ngo wenda igihe nigeze kugabanuka wenda njya munsi yawe? Nta na rimwe birambaho. Donc uko nzamuka niko nkomeza, kuko ndabyibuka ku myaka yanjye 9 nari mfite ibiro 40. Ubwo urumva niko navutse nduruhinja, nari ndibushe, ndakomeza nkomeza gukura gutyo ku myaka, ahubwo nkora siporo nkiyongera, ngahangayika nkiyongera, byose ni bimwe nyine. None se ubu ngubu ukomaneka duha experience ko iyo uhangayitse wiyongera, ukora siporo ukiyongera, kandi yatubwiye ko yahangayitse yiyongera akarya ibiki niriye somo mukuraho ya mugarde wenda tuzagera ahantu none uvuga uracyari na muto nta somo uri gukuraho cyangwa se ngo umwegere yakubwiye ngo nibanga nyine uyu nguyu nyoko uyu ni mama wanjye urumva ku myaka ya 47 nkomeje kubyibuha ngiye none nta n'umuryango sinazajya ncamo abantu banantinye nazajya nabameze nk'agakoko ariko nyine ibintu byose yatubwiye byo kugira kurya sinkunda kurya ngewe donc umubyibuho wanjye urizana sinkunda kurya si gusa baravanga abantu banini ngo nta stress bagira sinjya ngira stress muri ngewe urumva rero nayo marejime ndayafata ariko bikanga mbese nabaye unsigaye nitwa ngo bikora Imana nubwo yari iby'Imana ese nabi kubyaka bakubyaye bibinde uguze tubwire yitonde none cyakwereka mfite imyaka 18 mfite imyaka 18 nari ndi muri senior 5 ariko napimaga ibiro 90 urumva rero ko azanduta ngiye ku myaka 18 napimaga ibiro 75 urumva ariko waragabanze gusa ngenda nyine ngenda niyongeraho ikiro kimwe gutyo kuva icyo gihe byari 2017 no 2015 nibwo nari ndi senior 5
bigenda byiyongera nyine gutyo ntabwo byagabanutse kuva icyo gihe bigenda wenda hagendaho kimwe ariko kugeza isaha ntabwo byigeze bigabanuka bigenda byongera yewe ndaguze utwo twonyine si ubona ukuntu hari ubwo rata bigaragara ko mfite ibiro 100 yes rero njye mfite ibiro 105 nyampaye nka dari ko nzatira Mareke ugomba kumuba hafi n'umwana ugomba kumuba hafi kabisa kuko udakoze ibyo ngibyo aracyari mutoya atazagira gutya nawe agatangira kugenda avuga ati maneke twarabanye nta kintu yamariye yigeze afasha n'ibikini aha nzamukuraho impanuro za kibyeyi ubwo ni wowe niregeranye noneho ndashaka wenda umbwire wajya we tugaruke kuri uko uracyari umukobwa maneke wenda yarabirenze bakunze kuvuga ngo abakobwa babyibuke ngo babara abantu ntago babeshya na stress bagira babara abantu bari sympathique kandi bavugisha ukuri ndabihamye 100%. Uwo ni njyewe wari n'igihe umukobwa ubyibushye rwose agira gutya si ufite umukunzi ugacinya umukunzi wawe ugashyira uko bimubwiye ntago mwadukora ukamubwira kamura tumva byagenze gutya na gutya noneho birangije wari kumbabarire ugashyira uko bivuze kubera ko muri sympathique muvugisha ukuri cyakoze reka nkubwize ukuri njyewe iyo mbeshye umuntu ahita abibona ku maso iyo mbeshye umuntu ahita abibona noneho nkunda no gusaba imbabazi cyane nyine ntago mba nshaka ibintu bintera stress niyo mpamvu nyine mubyemera mubwira nuko nzi ko ari bumbabarira nabimubwira nkapfuka murumva ariko akambabarira nkumva ntago nkunda umutima ucira urubanza sinkunda no kubabaza abantu rero nabimubwira ubundi ni ukugenda mvuga ne kaba mbaye nakoze ibi ngibi kwivamo nezi ko bavuga ko abantu bifite umubiri munini rwose abantu babyibushye ubundi umuntu munini ufite umutima mubi afite satani nta muntu munini ugira umutima mubi ugira rombe none se wenda tugaruke nanone nyuma cyane cyane maneke wenda niki abantu babyibushye bakunda guhura nacyo nk'ikibazo ubwo ndavuga cyane cyane muri societe abantu banini bahura n'ibibazo shaho icyambere cyo ntuturebe ko tungana gutya ubu dushobora kuba nta na milifura dufite ariko ntitwabikubwira ngo ubyemere ubu urumva dushobora no kubwirirwa kandi nta kintu dufite ariko kubera uburiri bwacu kuvuga bati bari abantu n'aba boss ari gihe twatugiye gukorana ikiganiro na Big Boss ndakeka nk'umuzi tugeze ahantu aranga aravuga ati nta kiganiro ndi bukore ndafite inzara nabanza nije tunasonza kubi murumva avuze ngo arajonje ahantu twari twicaye barahindukira aravuga ati wakuze ikiganiro umwana ubuzuru ubunumva uryari icyo gihe twanakuze ikiganiro ari kwirira yaravuze ati mu mibiryo ngewe dukora ikiganiro turya uzakire icyo kiganiro ari kurya avuga ati ngewe ntabwo nshaka ibintu byinshi mubanze mu mico kuko nta kintu twakora ukabona ko byanze noneho umuntu aramureba aramubwira ati ubwo se uri serious suko se ni ikibazo gikomeye icyo ni ikibazo cya mbere umuntu ahura cyane muri societe hanyuma ari n'ikibazo cyo kubona ko umuntu ubyibushye wese ari umuboss ni ikibazo gikomeye ubu ntushobora kubwira umuntu ngo mabibira aho ngaho nega kamoto umva kandi uri mupfa ntashobora kuyaguha arakubwira ngo uramukinisha ntabwo abantu babyibushye bose ko bafite amafaranga ntabwo abantu babyibushye bose ariko ari ababosi birashoboka ko harimo ababyibushye b'ababosi birashoboka ko harimo abakennyi b'ababosi badafite uburyo no kurya ari Imana mfasha no kubona iyo tike ya taxi ari Imana mfasha ibyo ni bya bindi nyine Imana ibarahisha umuntu kandi umuntu yo akwimye ari nega ngo yarabirimba neza mana ngo warambishe ndagwa ngo ahangaha ibyo ni ibintu bisanzwe kuko umuntu ashobora kukwima bibiri atari uko abikwimye ku nabe ari uko gusa kwimye ko aravuga ati ushobora kuba uyafite uri kungerageza noneho icyo ngicyo ntabwo ari kibi cyane ndashaka umbwire wenda ibiro ni hehe bigera bigatangira kubangamira ugatangira gusa nkaho utangiye kuba ikibazo mu bantu urumva where do experience kuri wowe urugero naguha nkanjye iyo ufite ibiro byinshi noneho no mu myaka n'imyaka irimo yisumbura uyu warabivuga kuko ibyo avuga aracyari muto aracyafite amaraso mashya aracyafite imitsi ikora neza aracyafite mu ngingo hakora twari igihe kigera no kurira imodoka amavi bikakunanira
wakwinjira ngiye rimwe nigeze kuba barangiye kwinjira muri taxi hari hakiri izi taxi zatwegeranye ngiye kwicara umuntu ahita ambwira ngo ngo reka amaguru kubuje kwicara numva ngize akantu kagashiha kagatima kabi namwe ni kubera icyo hagurutse ngo ubuse twahakwirwa none si intebe si imyanyine ngo nta ugasanga wicaye nk'ahantu mu ntebe abantu bose banze kuyicaramo ngo ngurababyiga ukumva ikintu cy'intimba ku mutima kirakwishe arimo sinzi barabyita gute nakato nukuri ko Imana bagiye batubabarira natwe turi abantu ubishoboye nawe watwari yawe ariko igihe utabishoboye muri taxi nawe bamenye ko uri umuntu nkabo uwo mubyibuho niba waje nyine nkuko nundi yananuka bizere ko batigeze bakwishyuza imyanya y'abantu babiri cyangwa batatu byajyaga bimukomvera akambwa turanyishyura kabiri ntongana ni kubera iki nkwishyura kabiri ngo bigasaba ko ntongana ko iki nkwishyura ngo nyine ngo imodoka ngo rasoro nka moto wajya kugera kuri moto ugahagarika umumotari ngo roya ukongera ugahagarika undi ngo ya ukajya kubona ukabona ugize Imana umwana ahagaze ntereko kuki buriya munega wewe mama ngo rega ngo mortiseri urababaye reka tujye tubivuga nukuri ukumva gahenda karakwishe mortiseri babu wakwinjira nk'ahantu muri restaurant wenda urashonje nk'ubu turi kukubwira tuba twisonzeye ngoje nko kurya ukumva umuntu anavuze nguracyarya wenda atanakuzi buryo ukuzi we mushobora gutebya ariko nawe burya ashobora gutebya akagukomeretsa ariko atabizi nguracyarya muziranye uzi ko ari ukuganira kwiwe ndumva nta kibazo kiba kimwe ariko ntikabura rya ngero ntikabura hariho abantu bibifura ahita arakara nguracyarya kubera iki se ntarya ko umuntu igihe cyose agihumeka bakeneye kurya umuntu areka kurya iyo yavuye mu mubiri ibyo rero ni ibintu bigenda bikomeretsa abantu banini cyangwa ugahita mu muhanda ukabona abantu bose barahindukiye ngo dore n'umwana muto ngo mbega ikigore uzi nko kubona umwana wo muri primaire avuga ngo mbega ikigore ibyo urumva ni ibintu sosiyete igomba kwiga bakamenya uburyo kiwenda ariko nari nkubajije ngo imyaka nako ibiro byibura ushobora kuvuga ati utangiye kugera muri ibi biro nawe utangira kubangamirwa oya ubundi igihe cyose umaze kurenza ibiro 80 niko navuga ibiro 80 benshi bari wenda 80 ijana biterwa n'indeshyo yawe nanone kuko indeshyo yawe n'ibiro byawe hari aho bihura hari abantu baba bari barebera ijana ntacyo bibatwaye hano baba bari barebera 100 ntacyo bibatwaye ariko numva kutarenza wenda ibiri ijana ni standard ibiri ijana ukureshya kose wakwiye gutangira kumva umutima wawe ukuburanya Badini wowe standard yawe urumva uzagarukiza nko kuri bingahe handi ujye usenga gutyo ukabwira Imana sinzarenza ingiriye neza ntiyandenza ahangaha ndi kubera ko mfite ibiri 105 kuroho 5 kwanza banza kuroho 5 manye si ijana gusa basi byibuze bikaguma nkanga ndi kwa ko na 5 ntago ndisire ko byava kuko kuva nabaho sindabona navuye n'ikiro kimwe uzi ko buriya ngo iyo bagiye kuvura umuntu ufite ibiro nakubwaye ngo ari documentaire nza ndeba hanze iyo ngiyo iyo bagiye kumuvura atakibyuka atakiyaguruka arya ubona afite ibintu by'ibibaga gusa ari byo bari kumuha ku buriri agateleviziyo ari ukuntu bakagize kugira ngo abashe kureba akiryamye baramukorera n'ibitanda bye uzi ikintu cya mbere kugira ngo bakuvure baraza bakagupima bakavuga amapaundi yawe naya bamara kugupima abaganga ikintu cya mbere bakubwira kugira ngo bakuvure barakubwira ati kuraho 2 mbere yuko tugira ikintu kimwe tukora banza wowe wikurireho 2 tuzagaruka mu gihe wenda bakaguha wenda nk'icyumweru cyangwa se 2 ntacyo baragukorera ntacyo baragukorera iyo babonye ushobora kuba wakuraho ibyo 2 bavuga ko ufite ubushake nawe ariko noneho bo babanga umuntu washobora kuvuga ngo tugiye kumuvura turebe ukuntu tumushyira ku madisipline wowe nta disipline ufite ariko iyo bakubwiye ati turashaka dutabara tugufasha ubuzima bwawe niba none uri serious nawe ushaka ko gutabarwa koko banza ukureho 2 ku giti cyawe icyo gihe ni wahandi utangira kugenda ukiyiriza ugatangira kugenda ushyira ubwenge bwawe kuko rega no kubyona n'imitekerereze nabyo birimo so ni ukuvuga ngo ni uko nguko bimeze wowe rero ku bwawe Madini cyara hasi gutyo ubu ngubu
badini cyarahazi gutyo ubu ngubu uhita uyitekereza uvuga uti ngiye kubanza gukuraho kimwe mu gihe kitarenze ibyumweru 2 weeks, agafiriti ku ruhande, mayoneze ku ruhande, ibintu umugati ku ruhande, isukari ku ruhande. Ibyo bintu uzabishobora? Naha Bikira Mariya n'umuhungu biragoye, biragoye. Noneho nkunda kunywa icyayi cya mukaru, ariko kiba kirimo isukari nyinshi. Donc ibi nanjye ibintu nkunda ni ibi. Ariko rero buri isukari se iri mu bintu bikontribute mu kubyuha. Ibi mu bintu bibyibushye. Isukari nayo irimo. Ariko babaje ari umuntu ibintu dusoma cyangwa se tureba kuri za kumbuga nabyo ari igihe bitubeshya. Ko baravuga ngo buriya iyo umubiri wawe usaba isukari ukayinywa ngo nibyo byiza. Noneho nigeze kurwara, ngiye kwivuza basanga mfite isukari nkeya mu mubiri, hypotension, bansaba nyine kongera isukari. Hypoglycemia. No kuvuga ngo icyo gihe niba unywa isukari kuri mukaru ugashyiramo nyinshi, nuko umubiri wawe ngo bugusaba nyinshi. Ngo iyo umuntu ashyiramo agasukari gake yaba afite isukari, ikintu basabwa no kugabanya ubu. So biriya bintu byose ni science. Erega natwe uweruka kujya kwa muganga ugiye kubaza gusiza information zo gukora general check up. Narayikoze hashize nk'amezi 2. Ako ubwo ni ubwo bwa mbere wari uyikoze? Oya, hari ubundi nigeze kuyikoraho rimwe, ubu ngubu ubwo numvishe nameze neza, ndagenda kwa muganga indwara zose ngira n'Imana ndabyiba, ariko nta bintu donc nta ndwara ngo za diabetes byose mba ndi muzima. Urumva rero kenshi na kenshi n'impamvu usanga umuntu agira ibibazo nk'ibyo ngibyo byose ntabwo tujya dukorera amagererano check up, ntabwo na bijyanama tujya dushakisha ngo tumenye n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Nibyo tugaruza ku rwenya, noneho tuganira kuri serious, tunatera urwenya, tuganira uburyo muri random. Mbaze wenda cyane maneke ni ku ruhe rugero wenda cyangwa se ku bihe biro bigira, kuko ku gitsina gabo turabizi igitsina gabo kenshi na kenshi birigaragaza, ariko ku muntu w'igitsina gore ni ari biro bigeramo cyangwa se igero bigeramo nawe bikanga kuri gahunda se. Ntabwo mbi umugore se byakwanga buriya? Niba uri kubaza ubuntu mukuru ntabwo byakwanga. Ubugore ntabwo byakwanga. Na hano bigera wenda kuko ku mugabo ho noneho baravuga ati abagabo usanga benshi ari cyo. Umugabo simbizi kuzahamagara abagabo babaze, ariko ku badamu nziko bitakwanga. Ako Big Boss yatubwiye ko ari imashini wameze ari urwembe. Buriya afite ibanga afite urudarugeze afite indigeze nkanga nkuriya koko. Utabeshye biterwa na tekinike. Uziko yicaho abameze nka gutya bajyangara abandi. Rero umubaje ati se ubu ngubu ambara abantu bavuga ngo ubijyanye n'akabariro ngo sometimes bimeze gutyo, ahita avuga ati none se akiwanje baraza bakakanerera. Suko umugore sinabonye ari umugabo ukuze icyamunyereka nkamureba byibuze ahagaze. Big Boss ni bogari nifuje kumureba. Ayiwe ntabwo njye nifuza kumureba. Ni ukuvuga ngo muri makeya ku mugore ho eka ntaribi gahunda ni nugasaza. Every time abari tayari kumva nawe ni salamu ni uko. So no kuvuga ngo ikintu cya mbere tuba dukeneye kumenya n'icyo ngicyo cyane abantu bari hano hanze, ari abantu batandukanye, ari abantu bashobora kuba babangamiwe. Wowe warabangamiwe, wenda ushobora kuba waragize ahantu uranabangamirwa cyane, ufite experience kuri ubwo buzima, wenda nk'umuntu uri kureba X-Large n'iki wamubwira mu magambo makeya. Ushobora kuba ubu ngubu yaratangiye kugenda ahura n'ikibazo cyo kubangamirwa n'abantu, nawe yumva yibangamira kuko aba yumva wenda n'akazi kibona utuzi twano hafi, wenda ajya gusaba nk'akazi bakakamubuza bakamubwira wapi. Icyo nabwira abantu, umuntu ubyibushye n'inkundi gusa, nabasabwa kwirinda umubyibuho ukabije n'ubumuga. Kubyibuha bitera ubumuga, kubyibuha bitera uburwayi, kubyibuha bitera intege nkeya, mbese kubyibuha muri sosiyete ntibigaragara neza. Icyo nabasaba ni ukwikunda. Iyo wikunze ibintu byose birashoboka. Hari ukubyibuha wenda nk'uko wariye mu kajagari, hari ukubyibuha wiyanze ukiheba,
hari n'abantu bagira agahinda gakabije depression ikababyibushya. Numva ikintu nabasabira ni ukwikunda. Kwikunda niba ugize ikibazo ejo gishobora gushira, ugashaka umuntu muganira wo kwihererana ibibazo, kuko giye urugero nguha nagiye nimbyihererana cyane, ugashaka kumbabaza sinkwereke ko mbabaye, ahubwo ngahita nihutira kwinjira mu cyumba cyanjye ngaherana bya bintu byanjye. Ibyo rero nabyo byongera ibiro burya. Irifo ko niba ufite ikibazo ushaka umuntu, ugashaka umujyanama, cyane ko umwe cyangwa babiri ushobora kubibwira abandi bakabijyana hanze. Ni nabyo biba ku bantu, ugasanga nk'ukubwiye umuntu usanze yavuze ibindi hanze, bigatuma ukomereka. Gukomereka kwawe rero giye byagiye bimba, gukomereka kwanjye bikanyongerera ibiro, nkumva sinkunze abantu, nkumva societe mbese sinyiyumvamo, nkigumira kuri ibyo byuma by'abazungu, nkirebera filme, nkarya nkaryama, nkumva niwo munezero wanjye. Numva rero icyo nasaba abantu no kwikunda. Uwo ni ku muntu biriho. Noneho kuri societe sasa. Kuri societe no kudufata nk'abantu. Abantu no kudufata ko ari ibintu bisanzwe. Kubyibuha ni ibintu bisanzwe. No kunanuka ni ibintu bisanzwe. Ntabwo kugira umuntu abyibuhe hari icyaha yakoze, cyangwa hari ikintu kibi yakoze, cyangwa baye gicibwa. Agomba kugaragara nk'umuntu ufite ubuzima, ufite imbaraga cyane. Wenda ngiye nanabyibushye ariko sinigeze ndeka gukora, sinigeze numva ko ngomba guhagarika umurimo wanjye. Ariko hari igihe abantu bashobora kuguca intege, ukaba wajya mu mirimo ukabona baraguha akato, mwigiro Nyamunini rahise, mwigiro Kibonga rahise, mwishyigiro Kidumberi. Muri societe bareke kwita abantu amazina babonye. Sibyo umwana wawe bareka kubita bya Bidumberi, bya Kibonge, bya Nyiramunini, amazina asesereza. Kidumberi ransekera, Kidumberi, bya Kirigwiri, ibizina byinshi cyane. Urumva ko ari izina riba rinakaze cyane batwise. Ubwo rero twizere ko Badine bari kubyumva, dore ejo bundi nawe bagomba gushaka kutazadumbera. Ndimo nashaka ukuntu abigenza kugira ngo uro bitanu numara gukura bitanu abasupre no. Oya zabikora usengera ubona narabikoze. Tagasura kazi. Nari ngiye kugura imiti yo kugabanya. Ariko ibaho ngo muri Alliance, ariko ntabwo nigeze nyinywa, sinanayikoresheje. Donc sinzi n'uburyo ikora. Ngiye bira bintu sinabyemera ari produit chimique. Birashoboka ntawe nteyibuye, ariko ibintu byose bakubwira biba ari byinshi cyane. Kwifata nk'uko avuze, gutekereza, kwikunda, kugisha inama, kwegera abantu, no kuyataga, no kuvuga ati ndashaka gukuramo bibiri ukabikura. Yego, ibyo bigenda neza cyane. Hanyuma noneho muri Iris Rwanda TV cyangwa se Iris TV ubu ngubu ibintu bimeze neza cyane. Mugiye kwintroducinga mu film nshasha yitwa Silent Killer. Wowe ushobora kuba ari we noneho uzaba urimo mu kirere wataye. Ndakaze biri ibyiza biri imbere. Tubwire kwanza kuza muri filime sasa ubijemo gute? Ubundi mperuka nkubona kuri Afrimax bagutumiye bisanzwe bakora ibintu by'amasiporo ukuntu. Nari ndimo Afrimax iza kunsura n'ubu nari naratangiye kuko nakinaga icyo gihe muri Darkness of Christmas. Ndi no mu kiriyo cy'urukundo. Ubwo rero wenda nari ntaramenyekana ngo njya habona cyane. Afrimax imeze nk'iyatumye ntanga gatego. Nk'iyatumye ntanga gatego. Kuza muri filime rero ubijemo gute? Niki cyagukuriye? Ese byaturutse kuki? Byagenze gute kugira ngo wumve ko niyo tala nayo ifite? Tala nayo nyifite. Kera twajyaga dukina ibintu by'amateatre. Tugakina ibintu by'amateatre byanditse, ariko biza gufeyaringa rero irahagarara, ariko numva ndababaye. Kuko numvaga nshaka gukina cyane. Mbese filime nazikundaga. Noneho nkibaza ukuntu nzabyinjiramo bikanyobera. Nabona n'abantu bakina amafilime nkamunyuraho nkanamushotora, uraho ndagukunda, ariko nkumva nta buryo mfite nakwinjiramo. Ubwo rero Gugu nibwo yaje kuza kundeba arambwira ati ko nkeneye umumama, ndi gukina amafilime, nkeneye umumama. Ndubwa ni Gugu, njyewe numva nzagukinira uko ushaka, ndi tayari gutanga umusanzu muri filime nyarwanda.
nuko rero ninjiyemo wisanga muri filime tayari nisanga muri filime ukiriye bwa mbere bwa kabiri bwa gatatu babona talent irahari natangiye muri Darkness of Christmas igice cya mbere cya kabiri cya gatatu aho yabaye ihagaze mu kiriyo cy'urukundo abanshyizemo ubwo rero no muri Silence Killer naho turaje. Okay. None se Badine wowe filime nawe ni ibintu byawe cyangwa niyo nyambere uhereyeho iyi ngiyi y'ikiriyo cy'urukundo? Ntabwo ariyo ya mbere. Hari before yuko nabanje muri Darkness of Christmas ariko before yuko njya muri Darkness of Christmas hari comedy donc nari nakinnye ariko nayo yatambutse kuri Iris Rwanda TV ubwo urumva nago ari ubwa mbere. So nuko filime nawe ni ibintu urabimenyereye ni ibintu bisanzwe. Maneke we asanzwe Musanze nawe ubu Musanze ubuzima bwa buri munsi ni ukorera cyangwa ni mu rugo? Mba ku Gisozi nago Musanze. Ubihuza gute se igihe cyo gukina uratega ukagenda ni passion? Donc ubwo mu gihe cyo gukina producer arampamagara akambwira ngo uzakina wenda next week akampireza script hanyuma nanjye nkitegura ku buryo next week ngendayo nkakina then ngataha. None se umuntu akibaza ati kuki wagiye wenda kwita usabayo kuko ari bo bagukasting iriya kandi wenda hari mu rugendo urumva ni urugendo kugira ngo ujye ukine n'ibiki kandi hano hari filime nyinshi ziyakina kuki utashaka kuki hano batari gukasting cyangwa utajya kubaza wenda abashobora kuba bagukasting? Ngerageza kubaza gusa ni Musanze nabayeyo ari naho namenyaniye nabo na Gugu. Yes. Donc duhura bwa mbere I think nari ngiye gusura babagabo batatu ba Andre Peter na Paul nibo nari ngiye kureba ariko nari namusabye ko yaza tukajyana. So rero niho hambere twabonaniye duhita tubiganiraho tuhahuriye aho ngaho kwa Peter na Paul. Yes. Duhita dukomezanya nyine. Nuko nguko bimeze rero abantu benshi batandukanye bakeneye kureba n'imikinire yabo imikinire ya Maneke ndetse na Badine mushobora kuba mwajya kuri YouTube mukandikamo Iris cyangwa se Iris Rwanda TV ubundi ukareba sinema zabo nyinshi zitandukanye tuhagarire kuri byinshi bitandukanye cyane tuyibanze ku bintu bijyanye n'ibiro turabizi ibiro hano hanze hari igihe ibiro bishobora kuba byagira gutya ibiro ni hatari kandi buri ibiro ngo bizanwa n'ibintu biryoshye rero uzarebe n'ibintu ukuntu bizinze agafiriti kararyoha akamayonezi kararyoha akagati kararyoha uzikaso siso ibyo byose rero ugomba kubishyira ku ruhande zitazageze sindarya wineza uri kutwica ako ibyo nabishyize ku ruhande ubu ndarya isogo ndarya ibijumba n'ibishyimbo bigeretse kandi nabyo biraryoha ukuntu biriya biryo biryoha abantu ntago bazi ubwiza bw'ibiryo bitetse kinyarwanda ariko bo washyizemo n'amavuta none tugiye nta kintu bikora ngewe ni ukuvuga amavuta narayakumiriye umugati ku ruhande gusa iyo ngukumbuye n'igipaki nicyo kibazo nicyo kibazo ubwo urya cyane niyo mpamvu ungana gutyo umvira arakubwira ngo byaragaye akuyeho mirongo ingahe nguyu sinamubwiye ko agomba kuza nkamuha amasomo ndaza mubyeyi niko bimeze nyine twakomeza no kubwira abantu badukurikira ngaha kuri Exrage ko bagomba no gukurikirana Iris Rwanda TV kuri YouTube channel yacu hanyuma tubafitiye filime ya Danje ni shakira soko uyu munsi saa 9 abantu bumva ikintu cyitwa Silent Killer ni wa muntu ukwica mu buryo buri silent acecetse ni nka virus kwinjira numenye ni wa muntu guserereza ngo uracyari kurya suko sha abagucengeye kandi wari uzi ko ari inshuti abakumunze rero cyangwa se umuntu ukureba gutya akahita akubwira ngo kudashaka kandi acyari umwana suruhinja ibyo Clarissa Karasira yageze kubivuga ngo baramubaza ngo adashaka umuntu w'icyenda n'umunani
cyane cyane. So Silent Killer nayo muzayireba kuri uyu munsi saa 9 irabaje hanze, irimo amasitari batandukanye, Bahani abo tuzi Kigali. abo tutazi, irimo irimo Nyabitanga n'abandi n'ibanga baze kureba. muri trailer Nyabitanga yasohotsemo baramubonye, noneho hari n'abandi ni shosho. Mukande share like Subscribe. na bone subscribe uje sinzi kubivuga. Ni subscribe ni bari subscribe byarananiye ariko baransobanuriye ngo twize makorine na abone se ko muturayizi abonema iyo umaze gukora sabone sukorata none se niba subscribe iryo jambo nge abone nibwo ndyumvise nyine ntabwo muzi igifaransa twe twize za bonjour Monique. none se ntabwo ujye kugura abonema ndayigura unambwiye ngo nyandike nayandika cyakoze Google yajeho uyandika ni abonnement abonema ni abonnement ubwo nk'ubwo abonnement wabyandika ubwo rero kambashimire cyane Maneke ndetse na Badine mwakoze cyane kuza mwakoze cyane kandi kuduha ikiganiro abantu bakomeza bawe support ibintu bigende neza cyane kuri Instagram yego utuje de Jésus ni utuje de Jésus Kristo umutambyi ngira kuri ajyange bazagenda bazabibonaho ngira quotes njya nandika quotes z'ijambo ry'Imana akenshi nazo ziba zanditseho utuje de Jésus ya kandi ndi umukatolike no ntago nzikura muri Bibiliya nziyumvamo nkazandika ushobora guhanga ngaho tubwire ugira ka Instagram cyangwa ntabyo ndanamenye ko babijyaho nabonye ufite smartphone eka nkoresha WhatsApp gusa ariko mubinyigishe we nukuri mubinyigishe na ka Snapchat dore n'ijya musirimuye ujye mubigereka rero baramufotoye muri za Snapchat TikTok followers yakomeje kuba afite ubungubu ari kubyina manibu mvaho mbimenye mbahishiye ibishasheje nuko rero bimeze ari ikindi wenda umuntu yarenzaho tusoze icyo twarenzaho nibashyigikire channel yacu Iris Rwanda bagira ama comment cyane aho tudakosotse batubwire byo bidakosotse badutera inkunga dukeneye abatera nkunga nibwo tugitangira turabanyamusanze turabahanzi turabakinnyi b'amafilme impano turazifite ariko dukeneye support dukeneye support washaka kudushyigikira yatubwira ntuntu washaka kwamamaza twabamamariza ari nimero ya Iris TV wenda mwavuga turayifite nimba muyizi wayitubwira kireka debye muri phone se urana Google nafata nimero ye mu mutwe ni ya Google erega buriya kenshi na kenshi mushobora kuba mwanga kuzitanga gutyo ugasanga ari umuntu wavuga 07 8 44 88 994 ubwo si wavuga ngo mwakoze nukuri namwe mwakoze cyane mudupiningire ikiro cy'urukundo tubwira turabikora okay murakoze kuba mwadusuye Musanze asante sana mani baho